Street Vibes on the Land TV Show. Yasezeranyaga abantu bakundanye, sibyo? Akabasezeranya kubera ko babyihitiyemo. Abantu bakurikije Land TV Show uyu munsi mpagarariye abantu bari singo. Nanjye abantu afite. Abahungu hejuru ahubwo mushyigikiye. Abantu mufite amakuple mbari inyuma. Nabateganya kuyagira. Nabo yagize uyu munsi. Nabo yagize uyu munsi. Muri no minsi biragoye kubona urukundo rwa nyarwo. Nuko wenda ngo abe umwe agatukisha bose. Wenda rero umuntu urindagereza asobanukiwe cyangwa se akavuga ati ariko uyu muntu nubwo tumufunze dufite inshingano zo kumurinda ariko mu by'ukuri n'igikorwa yakoze igikorwa cy'indashyikira. Nuvuga ngo All right. This is the Ryan TV Show. Pamoja na Parfait alongside my beautiful girl, Shalina. How are you doing, Shalina? I'm good, kabisa. Akono, no. Hiko. Miss Mish. Chan. Mbaye neza pe. Back again. Mwongereza ati, back again. Back again, kabisa. Ako mu Faransa buraba bivuga ati. Yashatu kuba back again se. Oya byuzuzo. Jesus. Kugira ngo dusubize abantu bari muri Ankore. Dusubize abantu bari muri Ankore, abantu bari Mbarara, abantu muri mu cyacu bya Uganda. Tubabwire ngo iki? Muri we back again. Twagarukana none. Twagarukana none buzima. Kija pe. Njambona rwaje mu hari gihe ushobora kubunuburira tu. Gute se kandi. Rimi rurazwe. Kwajya tugaruka harya ni kuvuze. Oya navuze ngo ku bantu bari zambarara zahe hose cyane cyane mu gihugu cya Uganda ariko n'abanyarwanda babyumva ari ku mupaka yego ndabwiye ngo twagarukana none twagarukana none bantu bacu muduhurira muri Mbarara Ankole Nyagatare buriya baratwumva neza cyane abantu bari ku mipaka baradukurikira kwaza nabo bakumva ahubwo baradukurikira Shane umeze ute se tameze neza se barante nziza se barante umva kabisa no barante wa hantu ari barante wanjye namusuhuje ahubwo se we byagenze bite mbona we yambara uyu mweru yewe uyu munsi rero nashatse kujya muri zone netre ariko se njye aho hantu ntabwo mbyumva wagize ngo niba ari umunsi washyizweho bakavuga ngo ni umunsi w'abakundana sibyo bakavuga ngo ku munsi wa Saint Valentin tugomba kwambara umutuku n'umukara sibyo si itegeko ariko nanone nta tegeko rihari rihana umuntu wambaye gutyo tubyubahirize rero ntekereza ko nibyo tugiye kuganiraho uyu munsi ngo turebe ese ubundi wa mugani koko uyu ni umunsi ureba buri bantu bose nk'uko tuzi iminsi ku isi yizihizwa se ni umunsi buri muntu wese yakabaye ashidukira ni umunsi yakabaye azisengura mu buryo bumwe cyangwa ubundi cyangwa harabugenewe uyu munsi rero nibyo dushaka kuza kureba kuri Delante tukabyinjiramo ndabizi neza ko hari abandi bantu bagishije rero rero dunasoza abantu bakurikiye Delante TV Show tubabwira tuti abakunzi bacu mumeze mute muraho murakomeye abameze neza kabisa mukomeze mwishime abameze nabi nabo kandi nyagasana babireba kandi buriya nta kibi Imana itakizi uyu munsi hari igihe ubabaye wa mugane ejo bikaba bimeze neza ntabwo iminsi ihora isa ntekereza ko ari ko umunyarwanda yavuze nimba atari ibyo twagiye dutira mu rero ndibaza neza na covid yaratwigishije yaratwigishije ahora bisa ishari uyu munsi rero ndagira ngo tuganire ikintu muri ino minsi turi kubona iyo ufite telefone yawe ukajya kuri stati zawe ushobora kureba haba abahungu cyangwa abakobwa nta kindi kintu abantu bari kuvuga Saint Valentin at the same time ariko nanone tukabona nimba ari uko wenda social media zihutishe kugaragaza amarangamutima y'umuntu ukabona abantu barabigiraho amarangamutima agiye anyuranye yego ukabona abantu rimwe na rimwe yo breakins cyangwa se yatandukanye no bakundana iteka yego emotions ziziwe azisangiza abantu kuri social media yego ubundi tutagiye kure cyangwa se dufatiranyije n'uyu munsi turiho kandi Saint Valentin ni iki wowe uyibona ute uyifata nk'iki kuri wowe bo iyo Saint Valentin itariki 14 z'ukwa kabiri zigeze ubundi wowe ufata nk'iki bo Saint Valentin rero yifata nyine nk'umunsi w'abakundana sibyo abakundana urumva ko hari iminsi nk'uko tuvuga ngo hari Noel sibyo hari indi minsi itandukanye sibyo hari umunsi uyu n'uyu nguyu so niyo Saint Valentin igeze rero
twabifashe gutyo wenda nuko abahanga bo tunabijyamo cyane tukabisesengura neza ukumva ko bya uko byagenze Saint Valentin ari umuntu ki byaturutse hehe nibindi ariko ubundi Saint Valentin ni umuntu wabakundana ariko se uyu munsi ntihaba ari abantu bari kugendera mu kigare bakiziza Saint Valentin wenda tujyana kuko turabizi neza yuko hafi nka 90% by'abanyarwanda benshi cyangwa se no kwise muri rusange ni bamwe mu bantu bafite imyizerere igiye itandukanye akaba ari abantu bagendera mu kigare wenda bikaba byanatuma bihungabanya cyangwa se bitajyana n'imyizerere yawe ya bibaho cyane kuko iyo tuvuze ngo Valentin ni umutagatifu ubundi Valentin uno munsi mukuru wakabaye wizihizwa na Kiliziya Gatolika ariko ndakubwiza ukuri ko abadivantiste abayeho abantu bose amadini yose uno munsi barawizihiza kugira ngo rero abakurikiye The Land TV show tutabatindira turagira ngo uyu munsi tuganire ku kintu kitwa Saint Valentin ubundi Saint Valentin ni ibiki kugira ngo baze kumenya Saint Valentin twizihiza uyu munsi wa none byaturutse he uyu munsi wabayeho gute ubundi aho ni twaba turi mu Kigali yego cyo kigare dushidutse kituroma hamishije byagenda bitaraza kugira ngo Land TV show abantu tujye tuganira ntabwo dushaka kugira ngo ibyo parfaje hano ibyo sherinaje hano akubwiye bibihame kuri wowe tuganire dusharinga kuko ndabizi ko n'abasiri mu by'umwe ariko baradukurikira cyane baradukurikira n'abasiri muri ka tuganire tumenye ngo Saint Valentin ni iki ubundi ugiye ukareba icyamateka tubwira kuko twese hafi ya twese nta twariho n'amateka arayanditswe cyane ko hari mu gihe cyazira Empire Rome cyangwa se ubwami bw'abami bw'abaromani cyane ko bari baradutambutse imbere cyane mu kubika kugiye kumenya uko bakipinga archive zabo tubona yuko ni ibintu byabaye ahagana mu kinyejana cya gatatu umva ni imyaka myinshi hafi muri 300 kugeza na n'ubu munsi ukizihizwa tukabona ko ari ni western christianity cyangwa se ubukristo bw'uburengerazuba busa naho bwakuririje cyangwa se bugatuma cya kintu tuzi nka Saint Valentin kigira imbaraga kikava muri west coast kikaza mu na east coast even na middle east bigatuma abantu baza kumenya icyo Saint Valentin ari cyo cyangwa se bakaza kugihereza agaciro akaba ariyo mpamvu uyu munsi tubona ari 14 z'ukwa kabiri abantu bose bambaye imituku n'imikara uyu munsi bafite abakunzi ariko mbere y'uko dusesengura aka kantu ndagira ngo mbwire abasore bagenzi banjye bakajije ibitanda ngo ni Saint Valentin yego izere ko bakajije ibitanda ariko bagakaza n'umufuka ako kantu niko zose ako kantu abandi mpita mbyumva mpita ngo nimba barakajije ibitanda bakaze n'umufuka kubera yuko uku kwezi turimo nuko kwezi kwa nyuma ko gutera indi zavuka muri uyu mwaka warubizi se ariko ntabwo nari mwaka ruvuga ngo ukwezi kwa kabiri mu mwaka ushyizeho amezi 9 ubundi niko kwezi kwa nyuma ko guteramo indi zavuka muri uyu mwaka bivuze ngo yego nimba muri schedule cyangwa se muri timetable wihaye ya plan yawe uyu mwaka yose uyu munsi ukaba igitanda wagiye amaburo ukayafungisha bya byose abantu bakuru badukurikiye bari mu cyo nshatse kuvuga ubwo wizere yuko n'umufuka wawe ukomeye wibuke yuko upanze ya pazi na pampa bigiye kukubona n'igikoma kibuke na kigozi akabura k'ababyeyi uri ugomba kuvugira ababyeyi twana basuje by the way ababyeyi abasore kuba abakajije ibitanda bagakaza neza wowe n'icyo wabwira abakobwa abakobwa igihari Saint Valentin tuyizihize ariko umushyiremo kwa shamaka uko urabona nawe wayambariye wese ahubwo nana basuje abantu Saint Valentin wawe nta kadumu sibyo namusuje namusuje kumusuza se kose bite byawe ogere gakore ku menere bagaba ku cyo dahita bishe kuko baragenda babikurikirana tuzamenya amakuru bya byose nitugera mu kwa 11/12 mukaba ni Sherina ntabwo ari kuza ku kazi neza ikindi numvisha abashiki bacu dashaka kubabwiza ukuri abashiki bacu nimba utari tayari yuko utangira guca hano ukumva ibintu biri kuguhumurira nabi ukumva ushaka urwagwa ukeneye kurya ibitaka shyiremo ka tension ndaya ko tari ubyumvikanemo aho kuko abasore bari ari gare kugira ni reality ariko nkubwire katwumvikana aho hantu sibyo ubundi kuvuga ngo umuntu wa Saint Valentin nkuko bivuze ngo niko kwezi kwa nyuma
sibyo kumuntu uzabyara muri uyu mwaka sibyo siko mbwiye ariko rero kuri Saint Valentin kuba abantu basohoka ukishimana n'umuntu mu mukundana sinibaza inda gukunda irimo kuzamo sibyo mushaka kwishima mukajya ahantu heza muri hotel nziza mukicara mugasangira mugataha ariko se bashye bya byose kuri social media ya ndazo kuri cyane art memes wenda kuri technique baragenda batutwereka ego kumusore uba mbere ya Saint Valentin aba ari kwiruka ku mukobwa yego ariko nyuma y'amezi 9 wa musore akaba wa mukobwa bikaba vice versa unuvuga ngo wa mukobwa wirukaga sorry wa mukobwa wirukaga ku musore yeah mbere yuko Saint Valentin itangira umukobwa noneho nyuma y'ayo mezi 9 bakerekana image n'amakarikatire ari uri kumwirukaho so niho hantu ndi guhera nkubwira ngo rero impamvu ze kuri iyo ngingo reka nzenye kubwira yego nimba hari ikintu kiri mu rubyiruko ntabwo mvuze ko ari urubyiruko rwose kuko urubyiruko rwose ntabwo ariko rutekereza aho bamwe mu rubyiruko bamwe mu rubyiruko ariko dusanga bifite na pourcentage nini ari nayo mpamvu tugomba kugira icyo tubivuga kugira ngo urubyiruko rugenze rwacu abadukurikira ejo tutaba twishimye ariko ejo tukabona izindi topic murabize twa abanyamakuru tuvuga buri kintu cyose uvuga ngo yiri umunyamakuru yaba mabi yaba meza twese turabona nimba uyu munsi twavugaga inziza ku rubyiruko ejo ntibizabatungura turi kuzana izindi stories zitari nziza kandi zishingiye kuri ibi bya Saint Valentin niyo mpamvu nkubwiye ngo urambaje ngo ese individual meeting ujye kureba urubyiruko rw'iyi minsi muri ino minsi uri gusanga ko ikintu cyo kunywa inzoga cyane cyo kwishima cyane abantu batabara kiri hejuru kiri hejuru cyane ikindi ugasanga ikintu cy'ubusambanyi cyariyongeye umuntu akumva ko kugira ngo umusheri wawe umushimishe hatarimo sex ntago babyo nago byuzuye cyakorana nako ariko none urukibaza se koko niyo reality yagakwiye oya ntago ariyo impamvu rero mbabwira nti basore mwakajije bitanda basore mwaguze hari ibintu banywa bibita bigeze abantu iyo bagiye kuvuga ngo inzoga urabona ari ukuntu ikara agacupa ningura karahuri kamwe sheri wanjye agafataho ikirahuri kimwe basi Saint Valentin zatugenda neza zatugenda neza bakobwa bagenzi bange rero nangwe mudukurikiye kuri nicyo tubereye kugira ngo twungurane inama tubahe inama mutwumve kandi namwe ndiza neza ko namwe tubumva sibyo ishime mu rugero ishime ariko uzi ko uyu munsi urarangira sibyo dore tugeze sasaba n'igice sibyo umunsi urarangira vraiment ntago hazaba ari Saint Valentin wumve ko nyuma yo kwishima indi minsi iri bukomeze sibyo so be careful kandi ndizera neza ko muri buze kuryoherwa n'umunsi wa Saint Valentin bo ishere rero nkunze yuko ubagiriye inama yego nange abasore bagenzi banje iyi minsi irakaze nta bintu byo kubyara mutabipanze nawe ushyira amanga kubyara nuko mwamuzanye umuntu ku isi utabibasabye ntabwo ugomba kuba victime rero y'amakosa yanyu niyo mpamvu mvuga nti abasore bagenzi banjye mwihangane uyu munsi utaba w'ibishoko so kugira ngo tubigendemo neza ni naho duhera tuvuga tuti ntabwo ari ngombwa yuko Saint Valentin ubundi yakizihizwa mu buryo bwo kugira imibonano mpuzabitsina bo ababyemerewe mu bikore rwose muhawe rugari sibyo banikingira ariko ababyemerewe zirahari ababyemerewe ntari bino wundi ababyemerewe n'ababyeyi eh none se Saint Valentin garukira mu rubyiruko gusa ariko ubu ni ugushikariza n'ababyeyi bacu ahubwo akaba ari bo bajya bahana Saint Valentin cyane yego kuko hari mu kanya hari akantu mbonye kuri status kiriziya gatolika ni kiriziya imwe yagiye ikoteza amafaranga ubwayo iragenda itegura ikirori itumira amakupe ni ikintu unari cyiza mba barabahamagara babashyira hamwe baranywa bararya mbese ababyeyi ntabwo bababwira buri bose ya of course ariko uri kumva ko nyine n'ubundi ababyeyi niyo babyemerewe cyane ubundi kuki batatumye muri urubyiruko se cyangwa bitegura kubana oya urumva rega ntabwo nabyemererwa bo kugira ngo tuve kuri icyo ngicyo wenda tuganire n'ibindi byatumye dutegura ikiganiro cy'uyu munsi mu by'ukuri abantu bitwararike kuko ni topic tuzagenda tuganira inshuro nyinshi
mu biganiro nk'ibi ngibi turi kugenda tubona urubyiruko rwijandika cyane mu bintu bijyanye n'ibiyobyabwenge, mu bintu bijyanye n'ubusambanyi, mu bintu bijyanye n'ibikimwe. So to be honest, ni ibintu biteye inkeke, ariko nanone abantu bakwiye kureba uko babyigira. Jewe umuhagarariye abantu, nuhuje amabwiriza abantu bakurikiye Diane TV Show. Uyu munsi mpagarariye abantu bari singo, nanjye abantu bafite amaboko hejuru, ahubwo mushyigikiye abantu mufite amakupe mbari inyuma n'abateganya kuyagira n'abayagize uyu munsi. Muri ino minsi biragoye kubona urukundo rwa nyarwo, ntabwo ubyemera? Oya Ryan, urukundo rwa nyarwo narwo, ariko ni urwa nyarwo sibyo se? Rwose urubyizereramo? Ndabyizera cyane kuko love still iracyahari. Nuko wenda ngo abo mwagatukisha bose, ariko love irahari. Hari abantu bakundana tuzi, hari amakupe y'urugero adurugero. Barante bayishyira n'ahuri rwose biguriye agacupa. Oya namusoje, namusoje ni kuri bantu. Abaze kuri kumuhata ibiganza gusa. Hamubwiye aho aragenda wenda nashaka afata agacupa zabo. Ariko se ufite ikihe kibazo? Message singi ingezeho ngo nanjye ego. Niko shakushira hanze. Hey, ari nibyo. Nibyo nyine mugomba kuba proud y'abantu. Wawe mubwire ngo ikise. Wawe mubwire ngo iki? Ndagukomeje. Amen. Nuvuga ngo aho urukweto rwanjye rwata harya baravuga ngo nta nkweti buriya. Aya ntago igihe. Yaje shobora kuba yaraguye nko muri Somalia. Byaje byose ndahitegera igaruke. Nzakomeza nambara gutya giye mwatumye Severant y'ubutanzaba nambaye imituku nanjye. Mukobwa udukurikiye, mukobwa uri singo, uyu munsi mu kanya gato cyane kiganiro tutashya prodinga, ndakwinginze kugira ngo utunyandikira inbox nimero ni 0783 77 98, ahasigaye nk'umusore uri serie. Hanyuma n'imyenda ni ukuri uze wambaye, arayifite n'uko ibitse. Mwase ndo, sibyo? Sibyo, ngo simutwikiye. Abaze ije. Oh. No gukodesha by'umunsi. Navuze ngo umuntu uri singo mu myumve neza. No gukodesha. Nawe ushaka kuba uri singo. Urukweto rwawe muri Somalia. Zose muzikusanye, muzihuze. Umwete boni yayo. Uvuga ngo ntabwo ushobora gukora ikosa ryo gutuma Zevarato y'ubutanza barije. Niyi ntabwo ushaka ko nyisohoza amahoro. Oya, byaba byiza, byaba byiza. Ariko nk'ubu Valentine wabaye ariko kumva mana w'inama ndewe. Cyakora abantu muri ihangana. Ibyo byose ngiye ntabwo nakunda umuntu ngo amwihakane. Yewe ubundi ni perezida w'abasinga mu gihugu. Ahubwo turi gukora na recruitment y'abantu bari singo. Dufitanye akanama muri ino minsi kugira ngo turebe ukuntu twagarura urukundo rwa nyarwo. Mu byigeho. Kuko muri ino minsi abantu muri kubeshyana cyane mugakabya. Ubwo rero nibyo bintu turi kwirinda, turi gushakisha kugira ngo turebe. Ese turebe mu nama y'abasingo turi kureba ngo twashakishe mbo mushakishe mu byigeho, ariko umuntu abishakira igisubizo. Ejo nibwo nahoze ndeba ka video k'abana b'abakobwa babaje ngo ese basore b'iminsi mubabona bate, bakavuga ngo niho future player n'aba player abandi abasore barashaka sex ariko ntabwo bashaka nawe ushaka love nawe ushaka wemeranya n'aba bakobwa se neze muri iyi minsi. Aho usanga umugabo ufite imyaka 40 sibyo, 40 n'ingahe still atiteguye gushaka. None se ikintu gihari ari gareka tujya tunibukiranya ibintu bihari. Yego, uyu munsi ubuzima bwarahenze. Urabona muri ino minsi aba urubyiruko rw'abasore ruravuga ruti akazi ni gakeya, amafaranga yarabuze. Abasore abakobwa nabo ugasanga bari muri mondo yo gukunda amafaranga. Ubundi ko wenda twasangaga ubuzima rusange buri muri sosiyete y'abanyarwanda namba se sosiyete yose ku isi bugomba kuba balance bitewe naho uri uherereye. Tugasanga abasore bararega abakobwa bati murashaka murakunda amafaranga, tukagenda tugasanga n'abakobwa baravuga bati abasore badafite amafaranga ntacyo turi buvugane. Ibyo bintu turaza kubihuza gute mbo? Ni kuvuga ngo ikibazo ni ikibazo rusange. Gusa nabikubwiye tukinatangira nti abumwe agatotkisha bose. Ari umukobwa udakunda amafaranga uzi se?
ahubwo se wabubaho se jabari kibazo nyine ari gukunda amafaranga kuko nta utayakunda kuko ni igikoresho kidufasha kuba buzu ahubwo gukabya gukabya ariko se gukabya mbo umuntu yakabya tumbikane amafaranga uvuga uti uyu musore aba yari yafite cyangwa se afite ubuzima muhagaze gutya nakwemera wenda no kuba twagira izina fere zo kuba twabana n'iyabafite nk'iki ndaye reka nkubwire amafaranga nagagwira amafaranga nagagwira buri gihe yifite uba wumva wakomeza gukora aba yari ibyo ngibyo bakenaga wajya bakora ushobora gusanga mu bakobwa mu cyangwa muri gikuri nta amafaranga mvuga ngo mpresize ngo mvuge ngo ayangaya rwose umufunga yafite twabana oya kuko nubundi tubanye amafaranga yakomeza akagasha kuri iziko ushobora gusanga mu karere k'iwanyu musigaye muri abakobwa batanu batekereza gutyo mbo abo mwe gatukisha bose ntago ari batanu gusa ntago ari batanu gusa araho tujyumva kimwe ni nayo mpamvu usanga hari abaganga b'abakobwa none se ntago bizi ko muri nuze muri parliament muri kino gihugu cyacu mubare munini muri parliament mubare munini ari uw'abagore subyumva reka tugaruke rero reka tugaruke turebe ubundi Saint Valentin ni ibiki kugira ngo ejo uyu munsi wa Saint Valentin ubutaha tuzajye kuwizihiza noneho abantu benshi basobanukiwe n'ibyo aribyo kuko abantu benshi ntabwo bagenda basobanukiwe n'ibigare by'uvuga ngo ndambara umwe harya ni umutuku n'umukara ntabwo mbara nabizo ibyo mbabarira ndagufasha kubimenya uravano wasobanukiwe ntabwo utanze nimero ngo uyu munsi urashaka ko ibyo aribyo byose ndara Saint Valentin uyizihiza Valentine wanjye mubonye mubonye nuko Hai, Selina rero. Parfait, parfait. Ibintu byashyushye. Message zatangiye kuza bro. Inda ya mbere bayagezemo. Bon, no kuvuga ngo unyangana ko nibanze kuri iyo ngingo cyane. Oya nta kibazo, n'ese ko nubundi abasingo batangiye kunyandikira. Biraje byoroshye. Batangiye kukubaza gaherereye he? Reba nk'uyu nguyu bamwita Sandra kimwiriwe neza none se ubwo reka se musomere ariko se abantu mutubwire basi cyo bari kukubaza comments niba bazivuze tugomba no kuzisoma bamwita Sandra ati nyiriweho neza mwambaye neza ariko cyane parfait n'ukuri nange ni single muduhuze ngo ntibi tugere kujyana nawe duhuza abakunzi ego njya ahantu nifuza ko twahurira ego ku kiraro cya Nyabarongo namukunga kuko hari igihe ushaka kumubwira ikintu akabyanga ariya boro ntabwo yapfa kubyanga wangu ibyo aribyo byose byaterwa na pozisiyo y'umagazimu ibintu byo kuzana imikino mu rukundo ntabwo umuntu agomba kubizana no kugira ngo mesaje ni nyinshi rero dore na baketi ariko harimo n'abasore da ntabwo uri akubaza izina cyangwa babonye wari dekarage nabyo ngo wambwiye inbox reka dukomeze rero turimo turareba ku bijyanye n'amateka ya Saint Valentin muri rusange kugira ngo abantu babashe gusobanukirwa mu by'ukuri Saint Valentin ni iki ubundi bavuga ko Saint Valentin sibyo n'umunsi urabona n'umunsi dufata nk'ikiruhuko mu isi ariko amamoko yaho akomoka mu mateka ahere mu gihugu cy'Ubutaliyani cyangwa se icyo cyo twahoze twita nko ubwami bw'abaromani ubwami bw'abaromani ndagira ngo wenda kugira ngo winjize abantu neza muri aya mateka bivunaguye mu nshamake kugira abantu babashe no gusobanukirwa ubundi mu by'ukuri Saint Valentin yaturutse he hato tutaba turi kwizihiza n'ibintu bwaje tutazi kugira ngo abakurikiye Dela TV show rero wababwira uko bimeze tu bo Saint Valentin rero sinzi wenda ko uri bunyemerere nkahera kuri Valentin nyirizina kuri abo batagatifu muri rusange ubundi Saint Valentin byaturutse ku muntu ku mugabo witwaga Valentin noneho ikindi kintu gitangaje ni uko hari ba Valentin batatu burya n'aba Valentin batatu kuko wenda tujye no mu mateka ya kiliziya burya biratangaje gusanga hari abatagatifu batatu bose bitiranwa ariko hano navuga ko ari nka special kuri Valentin Valentin noneho babaye batatu urumva ko ni akantu kadasanzwe muri rusange muri kiliziya mvuga ko byanabatwaye igihe kugira ngo bemeze kuko ko ari abantu batatu bose ba Valentin bose babageza abatagatifu hari nk'umutagatifu wari utuye i Roma hari umutagatifu wari utuye i Roma hazamo n'undi mutagatifu rero ari nawe wavuga ko yitiriwe nyirizina
umunsi wa Saint-Valentin cyangwa se umunsi w'abakundana. Aho turi kwivuza kumenyaho muri rusange uyu munsi. Yakoze ibiki byatumye abantu bavuga bati tugomba kumukwariwe ku munsi w'abakundana abantu bajye bamuzirikana bamwibuke ubundi yakoze iki kidasanzwe abandi batakoze. Uyu mu rugero wenda so guca mu ryo vuze. Yego yego. Ntago buse nge wenda ibyo nakoreye nk'umusheri wanjye kera. Yego. Kuki ibyo bitaherwaho byitwa ko akaba sepase. Nawe badako batwa kugira. Ni extraordinary. Ah undi urabikorerwa undi kwise. Yego. Sibyo? Yego. Ubwo ndashaka kumva ikintu uwo Valentin yarushije abandi byagenze bite kwanze. Yego. Nkuko nabikubwiye rero Valentin uyu yari umupadiri. Umupadiri uyu ubwo ngiye kubwira uyu nguyu witiriwe Saint-Valentin. Yari umusore umupadiri. W'inyangamugayo muri rusange yari umupadiri ugira urukundo cyane kuko ngo haje no kuba intambara mu gihugu yari atuyemo. Ego noneho intambara ibaye umwami bitaga Claudius yari umunyamujinya wa wundi nyine uciteka. Noneho kubera intambara yari ihari ategeka ko abasirikare b'igihugu cye bagomba kureka abagore ibintu by'inkundo bakabishyira hasi bakajya kurwana bakarwana n'umwanzi ntabyo abagore n'ubundi amateka yaracyana hari n'ubundi ko bikivugwa iyo hajemo umugore babyapfuye mbo noneho uwo mwami amaze kubitegeka Padiri Valentin yari asanzwe abikoramo n'ubundi asezeranya abantu yari umupadiri ufite ari umupadiri usezeranya abantu noneho amaze kubyumva avuga se niba uyu mwami Claudius ambushije gusezeranya abantu gusezeranya bakundanye ese koko nabireka kandi abantu bagikundana noneho abaturage ntibabyumva uno mwami we uno mu padiri Valentin arabikomeza aravuga ati ntajya mbikora mu ibanga nkomeze n'ubundi nsezeranya abantu noneho umwami we yicara azi ko abantu mu gihugu icyitwa abagabo n'abagore mbese harimo umwanya mbo noneho umupadiri we abasezeranya mu ibanga nk'uko bisanzwe nyine bakaza akavuga padiri imeze gutya bakanamukunda cyane kandi ubwo yari afite igikundiro umupadiri amateka niyo ko atubwira kera kabaye rero umwami Claudius aza kubivumbura avumbura ko Valentin asezeranya abantu mu buryo butemewe n'amategeko mu ibanga muri rusange arafungwa amaze gufungwa abaturage barababara cyane barababara ku buryo ngo ahantu yari afungiye abamama abagabo abakobwa bafataga indabyo n'amaretre urabona wenda muri iki gihe cyo haje ikintu cya tekinoloji ntabwo jya wohereza za watsapu leta ni watsapu n'amakarite postal icyo gihe rero zanagataye ubu telefone yabaye ibindi bintu bindi igakirangira ariko icyo gihe noneho cyari ukwandika sinzi niba akabaruwa yarigeze kugafata akabaruwa arakanditse njyewe ntabwo nandikaga ibaruwa handikaho icyo gihe ntabwo uturere twari twakaje komine Kigombe segiteri Gashari ukabyohereza ariko noneho ukandikaho komine urukundo segiteri umutima ariko kera byari byiza ko yego ubuziraherezo ikintu cyo kuvuga ngo wenda urakeka umuntu ko yagusomera karehitire byo ntabwo mwabitekerezaga oya ni ukuvuga ngo njye namenye gusoma ndi mutoya ku rugero ngiye ndigutangaho urugero ariko urumva hari abasore cyangwa se abagabo ntabwo abantu bose bari bakamenya gusoma ntabwo ariko ubu ngubu abantu bose usanga u Rwanda rwashyizeho politiki ituma abantu babasha kumenya gusoma no kwandika hari igihe watangaga nuruza rwose atangaga retre ati umuntu akagenda akajya kuyisomesha bakamubwira mesaje rero iropoze yakubwiye ati sha wowe urutwe rubi n'imisaya n'amajimbiri mabi ikindi kintu nibaza uriya muntu mwajyaga amwoherezaho amanuza amaretre akamugeraho ntabwo wenda we nta kuntu yabaga atazi gusoma akaba yabyitiranya nk'iyaho akayikubita irwaza ahubwo icyo nibuka wenda abantu bakuru bo barabizi mu mateka twumva yuko hari ukuntu boherezaga iretire ukayishyira kuri paruwasi yego noneho mu misa hari udusanduku twabagayo tuba twabagamo amaretire yego misa yasohoka abantu bakajya hahandi habikwa amaretire bahitaga ku mukarani wa paruwasi ukajya gufata amaretire
uko nka leta yavaga nk'ikibungo y'umusheri wawe kibungo ukajya kuyifata nko kuri paruwasi ya Kamembe ariko urukundo ruswaru rwake ubundi urukundo rwawe aho yemba narwarakonje kuko urukundo rwawe tumwandikira telefonaga nuko urukundo rwarakonje mbere y'ukomeza ibijyanye n'uburyo uyu Claudius mu gihe yarafunze abantu bamuzanaga maretre yego nka story gatoya kera yigeze gukundana n'umuntu wowe muri premier twandikanye retre rero mu rugo haba tugomba kwiga ubwo karabamo nka docteur nka docteur yeah umuntu ukomeye cyane ajya mfata amaretre cyo gena banaga nakaba kecura bizuko bagira ibintu bitamashyiga sinze nimubize amashyiga nyine aba muntu ubwo gare zaraje nimbabura hari umwe afa kugira amashyiga ntabyumve n'amabuye batatu baterekagaho bakayatereka isafuriya bagashyiramo inkwi bagateka ashaka kugera kwa ari uguterekera cyangwa ubwari ubupfumu bwari mu buryo buri traditionnel cyangwa se uburyo abanyarwanda bose batekaga ariko n'ubu ndakeka ko bigihari birahari ku mubyaro sasa rero umunsi umwe umukobwa akanyandikira umukobwa arufite umukono mwiza niko kantu ka mbere nibuka yananyandikira amaretre nkagenda nkegura intuza ishyiga rimwe nkayashyira munsi rero ariko n'abakecuru abari gukubura ari gukuramo ivu ivu ryabaye ryinshi mu ziko none bikaba ngombwa ko akura n'aya mashyiga kugira aho saa kubura yongera atera amashyiga ngo niwe ahageze hasanga hari vibrere hasanga urukundo rwarashyushye itaha mvuye ku ishuri nsanga umukecuru yicaye ku irembo ntabwo dore ko mukanga igaga gatatu ubwo ni P3 kuko bana ano mu gatatu nabasuje primary ako mwigagamo nakuze da yego ntagari n'ibyubu ngubu yego Yona usanga icyo kirembo ari kudusoma. Aba mukecuru. Tabaranyisha. Ya ndapfuye. Sanga yasomye akambere yaramitse kurana akambere hari aba hari amakayi y'imirongo itambitse gusa yabagaho kera. Yego. Niyo yakundaga kunyandikira mu mukono inyuguti uko twayandikaga n'imbarika hari ukuntu twigaga ya letters nabonye ubu ngubu sinzi nimba abantu bakibyiga cyane kandika n'imbarika kayandika uko. Kuko rero yakundaga kwandika mu kugira ngo yagirage écriture imeze neza. Yatane. Sanga bari kudusoma. Ubu rero ndi kwibaza uyu Valente wacu nawe icyo gihe urumva hari uburyo bw'imyandikire kuko biriya bihugu byo mu majyaruguru hari ukuntu byari byaradutambutse imbere ese icyo gihe abantu bamuzaniraga amaretre urumva yari afunzwe afungiwe icyo twakwita nk'umutima mwiza wo kuvuga ngo abantu barakundanye bashaka gusezerana reka tubasezeranye we mu by'ukuri izo retre zabashaka kumugeraho ese izo zabashaka kumugeraho nk'uko amateka tubwira ni ikihe kintu byamuteragamo imbaraga ese kugira ngo tunanihute ibya Valente byaje kurangira gute nyuma yuko bamufunze mbo wenda ku kintu cyo kuvuga ngo kwandika bira bihugu urabizi ko n'ubundi byahoze biteye imbere wenda ubyo yongereyeho ariko muri icyo gihe n'ubundi ndibaza neza ko ni ego Valente rero mba yari umupadiri hasuma bayidawe yari yarize hanyuma rero ngo wenda nshizemo n'ubwenge bwanjye aho umuntu utarashoboraga kwandika yamuhaga n'indabyo ni nayo mpamvu ubu ngubu bavuga ngo umunsi wa Saint Valentin umuntu ufite umukunzi amuha indabyo cyangwa se akamuhereza carte postale nk'ikimenyetso cyahozeho na kera muri ubwo buryo mbo birangije rero ubwo aho hantu yari afungiye hari umukobwa mwiza umukobwa wari mu myaka mbese nkiye muri rusange atwibuka ko yari umupadiri ni naho ibintu bibera amayobera matagatifu yego matagatifu yego hari umukobwa rero myiza byatare noneho ikintu cyari gitangaje yamwitayeho kuno wenda uwo muntu uwo mukobwa ubundi ngo bavuga ko yari nk'umudaso nimvuga daso wenda abantu badukurikiye bahita babyumva yari umugari de prisonnier yego ashinzwe nyine imfungwa ashinzwe imfungwa amwitaho mu buryo bwose bushoboka kuko urumva umuntu w'umupadiri ukora ibintu nk'ibyo yari asanzwe azi yareba ukuntu imuwe umusitari muri kompanyi yareba ukuntu bishimye bamunezerewe bamuha indabyo nawe ukumva bimukoze ku mutima mbo umukobwa amwitaho aho yari afunzwe aho ngaho muri gereza noneho umunsi rero wo kwicwa bageze aho bamukata ubundi yafunzwe kwa kundi bakubarira iminsi ubundi ngo ni ngo ni ukunyongwa yari yarafunzwe igifungo
cy'urupfu noneho igihano cy'urupfu Ryan uri kunyumva neza ndakumva tano kwa tano ni ukuvuga ngo Valentin yasezeranyaga abantu bakundanye sibyo akabasezeranya kubera ko babyihitiyemo urugo rukajya hariya sibyo urabyumva noneho niba ari umunsi w'abakundanye ni umunsi w'abantu bakundana nawo ni umunsi wabo sibyo ntabwo ari kuvuga ngo tubishyire mu nzagihe cyangwa se mu mpita uriya munsi wa Saint Valentin wakabaye umunsi witwa umunsi w'ubugiraneza kuko urumva uriya muntu warindaga iriya gereza uriya mupadiri arafungiyemo yamwitaye yamufasha icyo utari kuba umunsi w'ubugiraneza ukitwa umunsi w'abagiraneza ntabwo wari kuba umunsi w'abagiraneza gusa kandi nyirizina Valentin igikorwa cye icyatumaga baza kumusura icyatumye umukobwa amufata neza ari uko yari ashigikira urukundo yego ahubwo nyemerera nsome mesaje hano ya Bete mesaje saba dukurikiye rwose aranditse ngo nyiriyeho neza Dran TV turabakunda ati mutubwire impamvu Valentin yasize yandikiye ubutumwa uwo mukobwa wamugiriye neza kuki ngo atanditse ubutumwa ngo abusigire abantu bose muri rusange cyo najya ngo gisubize nagusobanure bihagije basubize ntabwo yari kwandikira abantu bose ahubwo hari igihe ukora igikorwa uzi kuri kugikora hagati n'uwo uri kugikorera kikazaba ihame rigenderwaho muri sosiyete y'abantu kuko nujya kureba aho iminsi mikuru yose yagiye itangira hagati y'abantu babiri uretse wenda nk'abantu nka ba Sokrate abantu nka ba Aristote barabafilozofe bo mu myaka ya kera yo mu gihe cy'Abagereki n'Abaromani nibo bantu usanga ahanini bagiye basiga mesaje zigenewe isi ariko hagati y'ibikorwa by'umwihariko bigenda byibuka usanga byaratangiye ari ibintu biri hagati y'abantu n'abandi hagati y'umuntu n'undi hagati y'umuntu na community yabarizwagamo ibyo bikazaza gufatwa nk'umunsi mpuzamahanga bigendeye kuko iki gikorwa cyarindashyikira kandi bikaberaho kwigisha abantu kugira ngo bibahindure cyangwa se bibahereze undi muco cyangwa bibahereze andi mahame agenderwa muri sosiyete baba barimo parfait umva kuvuga ngo Valentin yakiraga indabo umunsi ku wundi ubutumwa bwarazaga buri kwisuka none nk'umuntu wari navuga ko yigishaga urukundo niyo mpamvu atanditse leta ngo avuge ngo abantu mwese mwanyohereje indabyo mwansuye ewana much respect agahitamo uwo mukobwa iyo ugiye kureba uburyo cy'abaromani bafungaga urabona nko kuri iyo ngoma ya Claudius ukajya n'imbere yaho habitwa abanero abandi bose n'abantu bafungaga mu buryo bugoye noneho ku muntu nk'uriya uba ufite icyo avuze muri kominote nk'umupadiri ni umuntu wabaga uretse nabyo wenda uretse ubungubu byahendutse no muri sosiyete ya kera yo mu rwanda umuntu w'umupadiri yabaga ari umuntu ukomeye cyane noneho muri iyo ya kera yabaga ari umuntu w'agatangaza ni nk'urugero sibwo nabifata gutera nk'umuntu wenda uba ukomeye muri sosiyete ni nko kumva sinzi ukuntu nabigusobanura umuntu ukomeye muri kominote abantu bubaka ubusanga rero n'abantu bamufungira gushobora gusanga byaragoranaga ko ayo maretire tukwiye tuvuga bamwana cyangwa izo ndabo zaranamugeraga ngo azibonesha amaso wenda akabwirwa ko abantu bamukunda bagize bate ariko impamvu ntekereza ko yifashishije uwo mugande prisonnier warindaga iyo gereza nta yindi mpamvu ni uko icya mbere biragoye cyane ko imfungwa igira n'undi mubano wihariye n'umuntu urinda gereza kubona rero umuntu urinda gereza asobanukiwe cyangwa se akavuga atari kuyu muntu nubwo tumufunze dufite inshingano zo kumurinda ariko mu by'ukuri n'igikorwa yakoze ni igikorwa cy'indashyikira nuvuga ngo ni ibintu bidasanzwe kuba abaturage baramukundaga n'ubundi baramukundaga kuko ari padiri wabo ariko kuba noneho umuntu urinda gereza yarageze bakanasobanukirwa navuga ngo yarenze ku mabwiriza ahabwa yo kurinda imfungwa akageza ubwo noneho agira urukundo rw'umwihariko kuri uwo muntu ntabwo ari ibintu bisanzwe niyo mpamvu ubona nyine byabaye extraordinary ni urukundo rwabaye hagati y'umupadiri n'umuntu wari ushinzwe kumurinda iyo ruba hagati y'umukristo n'umupadiri ntabwo byari kuba ari ikintu gitangaje kuko n'ubundi umukristo byari obligatoire yuko amukunda niyo mpamvu rero rero asa hari ikintu ashaka kubwira ngo nibaza Betty wasubijwe ikintu ashaka kwereka ni uburyo ki njye nakunze kwibanda cyane kuko aya ni amateka wenda dusangira kugira ngo abantu basobanukirwe ariko njyewe ikintu nashatse kwibandaho cyane ese
uyu munsi wa Saint Valentin ko wabayeho isomo dusigiye bona urukundo no kugerageza gusangiza urukundo abagenzi bacu ariko noneho uburyo wizihizwamo nibwo turi gushaka ko tugomba kwigisha gukebura no guhana no gusobanura abantu rero ibintu uko bigomba no gutanga urugero niba umuntu urugomba kwizihiza Saint Valentin urayiziza mu buhe buryo urayiziza ute cyibyo yego kuko ntabwo umunsi wakabaye w'ibyishimo uzajya urangira n'umunsi wo mu marira yego cyibyo niyo mpamvu nakubwiye ngo basore mwakajije ibitanda atyaza ibyo mutyaza amafaranga kabisa muyashake mukomeze n'umufuka yego yego mpamvu b'umufuka jyewe sinzi urukundo rw'imvisi ko nsigaye mbona rurimo amafaranga cyane ntabwo nyipfa kwizerera mu bintu byo kumva ko urukundo ruraho nk'urukundo rusanzwe rudafite ibindi bintu bishyigikira ruriho mbo usibye nibyo ngiye n'abantu benshi nkurikije buriya mu rwego rwo kwirinda umutima uhagaze n'amadepresiyo ashingiye ku bintu by'inkundo wakumvisha ko urukundo rushingiye ku bintu bifatika bigaragara pana amarangamutima rwatangiye ari amarangamutima ariko nk'uko bavuga ngo umucura akura ni nk'uko n'ubuzima rusange bw'abantu bukura n'imyemerere imigenzereze byose bigomba gukura genemera ko urukundo rero udafite ibyo rushingiyeho rudafite ibirwubaka yego biruramba parfait ikindi kandi n'abantu banarufite urwo rukundo munakundana bya nyabyo byuzuye twemera ntagari umunsi wa Saint Valentin ntago bivuze ko ari gusesagura tibyo murye mumwe mwishime ariko nanone mumenye ko life ikomeza bigarukira ishere yego yaranagukereza nawe urebe ubone igihe cyo kujya kureba Valentin wawe wanyereje ntiwanyereje oya yihangane twawe yihangane nakazi kuri Delante kugurega n'ubu buri muri Saint Valentin wowe kuko urugaragariza urukwigisha abantu ariko se ugushaka kumvikanisha iki arega batwihorere bagisingo rwose ndabasuhuje asuhuje nange mujye kwiye duhurire kurya nyuma tujye kunywa ka TV uhaye agaprot njye mbaye prot y'abasingo njye umuntu uri singo uyu munsi anshaki ariko parfait harabandi barutwirengagije abantu mwitwa ba Valentin n'aba Valentin uyu munsi ni wanyu yaba ugira umwihariko urumva babitiriye mutagatifu wawe ngo nukuri mugira umunsi mwiza abantu mwavutse ndumva na Anita Pendo yaravutse kuri ne tariki Anita Pendo turagusuhuje ndabizi neza Anita Pendo kuri Delante TV ufite Valentin wawe cyangwa tubaze ibitureba Anita Pendo tubwire ni kuri joyeux anniversaire kuri Gejuru kandi kuri na Valentin wawe mu byukuri Anita Pendo ansuhuriza afite umwana witwa Ryan ndagukira mwana mutaye witwa Ryan kawa gusuhuza wowe wawe babiri b'abasore uyu munsi bakubere Valentin wawe ni kuri twabasuje ba Ryan naho ba Valentin bo kukubeshya ubu birinze ariko ni kuri Anita n'amafuta nabyo nzi ariko ntabyara nk'umustari ntabyara dutangariza kandi barante yego ntabwo nagara dutangariza ahubwo ari kwisa kwibasira ariko ni umuntu kabisa ariko reka none tugaruke burya gujya gutera uburezi arabwibaza abantu bo muri Delane dufite muri Delane Music yego afite ba barante rwose turabasuhuje abantu man timu yacu umuntu uzi ko afite couple kandi hafi ya bose barafite otimi turagusuhuje Oya, kandi turagusuhuje. Ni kutosuri cyane. Eh, hari undi musore umwaka bashize arufite Valentin. Yego. Ntabwo nimba byaranyereye. Ntabwo mero kubona posting. Ninde ubwo. Kameramani wacu uri uri kubona ubita Rembo. Oh, Rembo much respect. Ni kuri umuzi. Ariko Rembo ushaka kutabizi. Rembo nge namubonye yambaye. Yabyambarishye. Ekereka wenda niba ari ibisanzwe ariko yabyambarishye. Hanyuma tudahite. Ndayitwe nago ndashara aho ngaho na ariko nawe buri ntago yabura Valentin hanyuma jazz oya jazz turi mu kipe akina kuri gatanu y'abasingo muraza guhura turaza guhura ntawe twibagiye content content ibintu bye biri complicated ntago abaje kumenya babigana rubango babasi sore kuri team yacu caps rock rwose Valentin wa man caps ni kuri man yumwe hariko wejo bwo nagize na anniversaire Valentin waramutweretse ni kuri aho ri rwose Valentin wa caps rock mufate neza mukure mugejuru pe Josh Lenz director mukuru wa Delane Music Josh wafite Valentin ntazabeshye ntazabeshye murabyumvireho nafite n'umwana
Valentin Junior. Ah Junior net kamusuje cyane. Tugenda nyiri urumva byari byose nawe ndukubwa ngo cyangwa guterebereza arabwibanza abantu batima cyo dufite n'undi mu IT supporter wacu bita magnifique ariko se bimeze bite harya aya bintu by'inkondo ntago mbona ntazi ni gake cyane hanyuma n'inshuti zacu abavandimwe bacu mwese ababyeyi bacu nabo bore yabo abastari bagiye banyuranye abastari mufite ba Valentine banyu ndabizi bakora gushinja abastari ngo bakunda abantu benshi yego abantu nkabafata ku mavuta ngusize ba Valentine yego Adore imbogo dore imbogo akubura ntafite na Valentine we. Aramufite najyaga numva ngo akundana no ninyogoye. Iyo mwese zafite umugore. Oya nyine nibyaje n'iby'igihugu ubyera kubwiraga. Ah oya. Afite umugore. Umugore wanjye sa new boy rwose. Ariko ne wa wundi wundi wagize gukora ikiganiro na Kanyombya yitwa Yakamwana. Eh Yakamwana. Afite umugore. Nawe najyaga mbona mukundo. Yakamwana ngabashaka ibyana byiza ngabitengeneze. Ibyo bisanze gusa. Sinzi nimba arakabonye. Ari kwa mani buma ni bari nawe tumusuhuze. Yego. Bo muri rusange abantu babarizwa muri team yacu turabasuhuza. Turabasura cyane kandi umunsi mwiza. Umunsi mwiza wa Severante kuba byizihiza kuko ari n'abantu batizihiza Severante bitewe n'imyemerere yabo. Ariko ntekereza ko nda n'ubutaho byizihiza ariko ufite ukunda kandi ukunda ugomba kumwubaha no kumwubahisha mu bantu no kuba proud yiwe. Uyu munsi rero ntiyigunge. Kandi nimba ugira indi Valentine yawe kuko ntago twese tugira amatariki amwe ya Valentine hari igihe ushobora gusanga Valentine ya rusange ari 14 ngewe ugasanga nk'iya 30 z'ukwa kabiri urumva rero ntabwo Valentine inshuti zacu mwishime munezererwe ariko mwirinde gusesagura no gukora ibidakorwa kunywa byinshi oya munywe mu rugero sibyo ntamiherero ntabwo naza kukujoininga kapo yanyu oya buretse nkubwire gato Ese ko ndikujya kuri kubwiruka bikwepa ubundi no kuvuga ngo ibintu bihari giye abantu ba Diamond Vision nababwiye ko nta kintu nzajya mbabeshya nzajya mbabwiza ukuri icyo ntababwiye ubwo mujye mumenye ko kitari ukuri ko ndi kukubwira ngo ncakuza kuvumba koko ntabwo ari byinshi ariko uguze abantu bafite icyo rero munsi kunubanga ngiye nashaje nashimye kuze wa muri couple yawe muri couple yanjye cyangwa irajegajega nyinjiremo yaruko n'umuntu yari se warakeye urebe iki cyaraye kuri 11 abarubwo winjiyemo baratinze nibwo mwabiyemeranyije se kuba official oye nyine ndashaka kumenya ndatumiwe ntintumiwe basoze parfait uzi koko niyo umuntu wamaze kuma nimero ye ndakeka neza ko umutima urumva ubyakira ko naba mpari oye uzi ari kumana wishaka kunkwepa parfait uzi Inze. Mose, bana mu dukurike simbyemeye azavumbi. Nze mvumbe, ntabwo ntumiye. Parfe. Ahubwire. Ya Valentine yanyu ko ndikubona hari igihe babiri. Ariko urumva ari abantu twumve neza. Nimero na zitanze. Sibyo. Ndibaza ahubwo birabirenza no kuvumbura 5 wawe. Eh. Wanyisa ko ufashe yanyu. Bo dukomeza rero. Ariko nange kubaza winyibagiza. Ngambaza ashaka kugira ngo kugira ikintu cyase Valentine abantu banacyumve sinzo nda ko ufite amakuru kundusha ngo umusobanurire ko iki wambara utuko n'umukara. Ja nabo ndabikoraho recherche nyinshi. Yego. Ariko namwe mu mabara usanga yisanga. Reka ngende wenda mu bisobanuro by'amabara. Yego. Ugiye mu bisobanuro by'amabara usanga ibara ry'umukara. Yego. Ubundi ndi mu busugire bisobanuro bigira nko muri bibiri cyangwa se bitatu nimba byibuka neza. Yego. Harimo ibara ry'umukara risobanura cyo twakwita nk'ubutwari. Ubutwari. Cyangwa se sorry kwiyubaha icyubahiro. Umukara. Yego. Gukomera mu bintu byawe ubundi bigasobanura ikintu cy'umwijima uburyo bumwe cyangwa ubundi. Yego. Aho baso abantu wenda bagenda bari sobanura bakarihuza n'ikibi ariko none ibara ry'umutuku by'umwihariko ni indwanye cyangwa urwanye guhangana kutava kwizima no matter what rikagira bigendanye n'ibara tubona ry'umutuku mu bisobanuro bikeya mu bumenyi buke bigenda bifite kubijyanye na namabara nekereza ko rero uhuje amateka ya Severant ni ibintu birimo story ibabaje yego so ayo mabara rero kuva agenda agira ibisobanuro bifitanye isano no guhangana imibabaro guca mu bintu bikomeye ntekereza yuko
no hakabamo no gutakariza mu buzima kuri ya Valentin yabuze byari byoroshye cyane ko bashobora guhuzwa ry'iryo bara ry'umutuku n'umukara bikagira ikintu kisobanuro cyumvikana bara kuruta uko bari gukoresha ibara ry'icyatsi tuzi ryo gutanga ubuzima n'iki ko hari icyatsi ko haba hari ubuzima nk'uko hari amazi haba hari ubuzima nkumva ko rero ni bwo busobanuro bukeya naba hari ko bitsezeranya bakuri cya Grand TV show ko no mu bindi bihe tuzagenda tubahereza ubusobanuro so kugira ngo rero tunagenda tugana ku musozo w'ikiganiro twa twateguye ku bijyanye n'uyu munsi mukuru wa Saint Valentin twasuhuje abantu ibagiwe kidi ariko rwose kidi ataza kureklama bayiye afite n'indirimbo nziza bita indani indani irimo ibica bigacika mu bica yatwaye n'igihembo cy'indirimbo y'ukwezi yego kandi igihembo cy'indirimbo y'ukwezi mu kwa kabiri mu ntara y'amajyaruguru ariko yumvuga mu ntara y'amajyaruguru na mu ntara y'amajyaruguru n'igihugu muri rusange kuko ntara y'amajyaruguru kibamo abantu bagiye banyuranye ntabwo ari uturere dutanu gusa kuba rero indirimbo yawe yarabaye ya mbere mu turere dutanu y'amajyaruguru atuwe n'abaturage benshi ni benshi cyane ugereranyije urumva bifite icyo bivuze kuri kariyeri yewe nawe rero nimba ntabwo nzi nimba afite Valentin abantu bafite ba Valentin ndabazi ndabazi cyane yego iwowe wabyemeye barabyumva nanamusuhuje kandi yambwiye merci ndacyamusuhuza ariko kidi rwose ijagara uzahite winjiramo kidi bired ku 11 z'ukundi kwa kabiri hauze kuko ze Valentin bakuru 14 wowe ukaba uri kuduha 11 11 ni umunsi wa gapapa harya ni umunsi wa kabiri wae ni umuntu wa munsi nyine ubona ukuntu ibintu bijagaraye kandi papa ariko usibwo waruzi ko uyu munsi nubwo hari ibyishimo nubwo hari ariko uyu munsi bazaza ku bantu batendeka uyu munsi barabaho bate oye harabazi celebrate mbere c'est parante kavuga tejo nzabona hari ntabwo bishoboka rwose ngweza ntabwo mukamukama mwa FPS ariko abakobwa mugira mayere eh nako ari je nigisha nyaboneka kumbi harabaranje kare ego ko hari abaye yabisoje baserutse ejo ntabana hari none wamubanye bamba kamubwira ati jewe ni kuri 14 tugomba guhura ni ndwana mukomere abantu bafite ku president busenyuka uyu munsi nabo barakomeje parfait naye ngiri kubwira kuri uyu munsi nubwo abantu bishimye banezerewe bose Valentin hari ariko ngo inota ari cya 14 z'ukwezi kwa kabiri ni nabwo habaye ubwicanyi bukomeye ni uwo munsi hapfiri y'abantu benshi ugeranyije n'andi matari bigendanye na Saint Valentin se oya ni intambara yabayeho ihitana abantu benshi yego benshi cyane ubwo nayo ubutaha tuzayivugaho kugira ngo twumve ni kugira ngo tubumvishe ko niyi tariki iriho n'ibindi bintu byinshi bitandukanye hari n'abo bari kwibuka ababo bari muri icyo gihe so abakurikiye The Land TV show rero uyu munsi nge na Sherina kwabagejeho by'umwihariko bigenda bivugwa n'ibigenda bisobanukirwa kugira ngo mubashe kugira ubusobanuro bugiye bunyuranye kuri Saint Valentin niyo kugendera mu bigare hari ubusobanuro tuba tubahaye hari n'ubundi namwe ubwanyu musazwe muzi hari n'ubwo tuzakomeza tugenda tubahereza so tubabwira ngo rero mukomeze mukurikira ibiganiro bya The Land TV show mukore subscribe share comment mudukurikire kuri social media cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga zacu haba kuri Facebook haba kuri Twitter haba kuri Instagram turaza kubamenyesha n'ibindi mu minsi za izindi social platforms uzajya mudusanga cyangwa musanga ibikorwa byacu hose ni The Land TV show mugenda mukurikirana Sherina mukurikirana Lion mukurikirana n'abandi bantu bose baganira bitandukanye ni The Land Business Group so dushimira by'umwihariko cameraman wacu Rainbow mu bahungu b'inzobe toziranye kuriya muhungu yararabaye n'inzobe we nayinze kabaye muri ko mwanagize ari tukuje tugenda tumusuhuza n'ahari kandi tunamushimira ku mwanya we ukuntu rwose mubona aya image asa neza nta wundi babigizemo uruhare ni Rainbow n'abagenzi bacu bagenda bafatanya mu kazi ka buri munsi ngira ngo Sherina twasezera twasezera cyo tubisabira subscribe nk'uko bisanzwe ariko ndivaza nari mpamvu kujya tubisubiramo cyo gukora barakizi barakizi kandi umuntu atanga subscribe kubera ko hari ibyo yumvise na comment kugira ngo tumenye twakosora yego niba utanyuzwe tubwire ok murakoze cyane ciao ciao Saint Valentin nziza kubakundana nimero yanjye wishake abashaka kunumira mu ntumire yas tuzasubira